ahasigaye igihe ni kigufi cyane, kandi uzaza ntazatinda, ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nyamara ndasubiza nkibaza ibintu byinshi cyane. Hazacamo igihe kirekire, ariko uzaza ntago azatinda. Uwo ni Yesu Kristo. Naza kwima ingoma ye, icyo gihe abantu bazaba bariho bose bazahindurwa base nawe. Ese naza tuzaba tumeze gute? Tuzaba turi mu byishimo, ndetse tuzaba tumeze neza. Ijambo ry'Imana rero turarisanga mu Baheburayo igice cya 10, turahera ku murongo wa 37, turasoma n'uwa 39. Dusome ijambo ry'Imana ku murongo wa 37. Haracyasigaye igihe kigufi cyane, kandi uzaza ntazatinda, ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nyamara nasubira inyuma, umutima wanjye ntuzamwishimira. Ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Imana ishimwe. Turaza gusoma n'indi jambo ry'Imana. Ndaza kubaza abantu bagiye badukurikiye aho iri jambo ry'Imana riherereye. Ibisigaye mukomereye mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko dukirana n'abadafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi bategeka isi y'umwijima n'iby'imyuka mibi n'iy'abantu bo mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye gutangira rero turiganiraho. Turahera mu Baheburayo igice cya 10, turahera ku murongo wa 37. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hasigaye igihe gito cyane impanda y'Uwiteka yarangiza ikavuga. Yesu Kristo ubwo azabashe kwima ingoma ye, hari abantu bazaba barakoze neza n'abandi barakoze nabi. Abo ngabo bakoze nabi bazagereranywa n'ihene, hanyuma abakoze neza bagereranywe n'intama. Ese Yesu Kristo naza kwima ingoma ye, uzabugereranywa n'iki? Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uwizera Imana Data, Imana ikomeye cyane, no ku munsi mubi azakomera, kuko yagize kwizera gukomeye cyane. Ubwo ngo azahabwa ingororano imukwiriye, ndetse ngo no ku munsi mubi ngo azakomera. Wa wundi utaragiye mu cyangwa n'Uwiteka, wa wundi wakomeye, wa wundi ugerageza gukora inzira z'Imana ugenda ku mategeko y'Uwiteka Imana, ubwo ngo azakomera, no ku munsi mubi ngo nta kintu ngo kizamuhangayikisha. Rero ibisigaye mukomereye mu mwami Yesu Kristo, ugende mu nzira zitunganye, kuko abagendera mu nzira zitunganye twabonye yuko hasigaye igihe gito cyane, kandi abagendera mu nzira nziza abo ngabo barahiriwe, ndetse babonye ubugingo. Haleluya! Ndetse basaba n'imbaraga Yesu Kristo azabarengera igihe nikigera, batabarutse bazatabarwa n'intsinzi. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ibisigaye mukomerere mu mwami Yesu Kristo, mwambare imbaraga sese umwuka. Mani turengere cyane muri iki gihe cya none, bavandimwe ba Kristo. Abantu ntabwo bakiyoborwa n'umwuka we, ntabwo bakitwara imbaraga z'Imana, ndetse bamwe banasambitse hasi. Yemwe yemwe abarambitse hasi intwaro z'Imana, nimusibyutse muzambare, hanyuma muzishyire mu bituza, muzitwara ahantu hagaragara, kandi mwambare inkweto zanyu, kandi mukenyere mukumese, mwambare n'ingofero z'ugakiza kanyu. Imana turengere cyane. Ndi kuvuga rero muri iyi minsi ya none, hari abantu bagiye barambika hasi agakiza, bagiye barambika hasi agakiza, ingororano yabo ni mbi, ariko abagateruye ingororano yabo ni ubukire, ndetse n'ubugingo n'icyubahiro n'ukudapfa. Bazahora barama, bazarama iteka ryose. Haleluya! Abo ngabo barahiriwe, abo ngabo bazabona Imana Data, bazareba Yesu Kristo amaso ku maso, ikigeretse ku kindi, bazabona ubugingo buhoraho. Izina ry'Imana nirishimwe.
kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo yandi nabasomeye mbabwira ngo muze kumbwira ahantu riherereye ku gice cya 12 ngo kuko dukira n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware badafite ubushobozi namba abiringira Uwiteka bafite intwari ikomeye cyane yo kwiringira Uwiteka bakamwiringira nyuma bakamwizera rero abo ngo bamwizera barakomeye kuko aba batwanya n'abantu bafite umubiri n'amaraso abo ngabo biringira Uwiteka ntago bazabafata kandi mwitware neza mw'abakristo mwe dukirana n'abantu badafite amaraso Satani nabo bafite imbaraga nyinshi cyane rero tube maso twiringira Uwiteka uko Uwiteka azaturengera mu bibazo no mu makuba hari kuwiringira Uwiteka akiringira Imana Yakobo akiringira Imana ya Aburahamu na Isaka ngo warahiriwe afite ubugingo izina ry'Imana rishimwe nuko rero muterure intwaro zose z'Imana zose muziterure bazirambitse hasi muziterure yemwe mw'abantu mwe mere kugera n'ibihurura ahubwo mufite intwaro zose z'Imana ntambare kwizera izera kuzima Imana iturengere cyane twere kuba nk'ab'isi ahubwo dukunda Imana tutagendera mu nzira nyinshi zigiye zitandukanye ahubwo dukurikira inzira y'umusaraba izina ry'Imana rishimwe hanyuma rero Yesu n'umwana w'Imana niwe waturemye atwe tubabe niyo mpamvu mbinginga cyane kugira ngo dukomeze inzira nziza y'umusaraba dukurikire inyigisho nziza z'Imana tutagera mu buyobe kandi kwizera kwacu turange ariko dukwiriye abayizera Imana ishimwe rero ndabinginga cyane mukomerere mu mwami Yesu Kristo no mu nzira ziwe kandi muri ibi bihe bigoye twirinde ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo duture intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe gutsinda ibigeragezo by'isi na Satani Yesu Kristo naza kwima ingoma ye azaba ahuye n'ibintu byinshi cyane byagiye azaba aje kwima ingoma ye ubwo yagendaga agiye mu ijuru aje hano mu isi azatanga ingorano ku bantu bose bagiye bamukorera ese naza azaguhemba iki azaguhemba byinshi cyane Imana ishimwe hari abazahemba umuntu umwe yari afite abana agira ngo abahembe arangije agenda abahemba uko bagiye bamwubaha sinaza kuguhemba wazaguhemba iki wagiye wubaha birashoboka ko azaguhemba cyane Imana ishimwe.